Allez, ça va, ça va. Vas-y. Et elle est bon. Ok. Mmh. Je me dis que t'as mieux que ça. Kamakuru y'iminsi myinshi. Kamakuru ni meza. Meze neza. Eh, meze neza nta kibazo. Hari abantu batamenya ahantu usigaye ituye. Mu karere ka Kicukiro. Mu karere ka Kicukiro. Umurenge se ntabwo uzamo. Ngira ngo wenda uyu munsi tugeze hano turi kubona uburyo bayeho mu rugo. Ni iki kintu nk'umuntu wari usanzwe wibana mu buzima busanzwe noneho uri mu rugo, ni iki kintu cyagutonze kuba uri bubasha kubona muri salo aha niho turi? Nta kidasanzwe. Clement we ntacyabashije kumutonda se? Oya, nta na gitoya nacyo. Burya iyo musanzwe muri aba best friends ibintu biroroha cyane kurusha uko muza nyine muvuga buri umwe yikandagira. Urabona hari ukuntu wenda umuntu aba afite ubuzima asanzwe bamo bwa gisiribateri, umva iyo atangiye noneho kuba abana n'undi mufasha we bari mu rugo, hari igihe usanga umwe azana nk'igitekerezo akavuga ati ariko ariya marido nta kuntu twagira irindi bara, undi akavuga ati ariko urabona atwaye iki. Oya, ntabwo wenda utuntu nk'utwo ngutwo cyane utundi twigeze tuzamo. Ibintu byinshi dukunze guhuza niyo mpamvu bitatugora cyane, ari amabara, ari ibyinshi usanga tubihuriyeho. Kubera yuko urumva igihe twari tumaranye n'ubundi twari tuzi ibi, buri umwe yari azi undi ku buryo ubungubu atari bwo byari kuba bigoranye. So ni sawa cyane. Ngize amatsiko yo kwibaza kuki mwahisemo kuba Kicukiro. Biterwa. Nta kindi kidasanzwe, niho twabonye aho twishimiye, niho twishimiye wenda niko navuga, ariko nta wundi mwihariko uhari. Hanyuma abantu barabumvise ko noneho mwibarutse umwana kuri Instagram, ngira ngo abenshi niho babiboneye bagiye kubona, babona izina ati ni Ishimwe or Utera. Kiriya gitekerezo cyo cyaje gute? Nk'uko nakubwiye turuzuzanya cyane kandi ibintu byinshi tubyumva kimwe. Rero riya zina yari rifite mbere y'uko anavuka, ari amazina kuko ntabwo ari rimwe. Twumvaga azitwa amazina yacu, hanyuma hakiyongeraho n'irindi rimwe rya kizungu. Umva ari umuhanzi imbere ubasha kumenyekana utarashinga urugo. Uyu munsi tuvugana ufite urugo uri kumwe na Clement, duhe itandukaniro ryo kuba umuhanzi mbere yo gushinga urugo na nyuma y'uko urushinze, bitandukanira he? Ubu noneho biroroshye cyane kubera yuko mfite umufasha, noneho turi hamwe. Ntago mbere nashoboraga kugiramo wenda ubunebwe bitewe n'uko naramutse ndi mu rugo njyenyine, cyangwa se singira ibyo nkora kubera yuko nta motivation mfite. Ariko ubu ngubu noneho ikipe iruzuye. So ubu ngubu biroroshye cyane mu kazi kuruta uko abantu babyibwira, kuko abantu bazi yuko ahubwo aribwo bikomera, ariko bikomerera ubikomeje. Ariko iyo woroheje ibintu birakorohera cyane kurushaho. Hanyuma aho bihinduka wenda ntituri bujye ku rugo cyane, ahubwo turabihuza n'ubuhanzi, aho ubuzima buhinduka ho gakeya, rimwe na rimwe bikaba bitanashoboka ko byagaruka. Ni hehe ikintu kiri tricky kuri njyewe? Nuko umuntu turi kumwe n'ubundi twahoze turi kumwe, nubwo tutari married, ariko akazi twakoraga buri munsi twabaga turi kumwe igihe kinini cyane. Turaziranye rero ibikorwa byinshi twarabikoranaga hamwe. Rero nta kintu na gitoya cyahindutse, ahubwo hari ibyiyongereye.
hari izindi ngamba cyashya zabaye kubera yuko burya umutkumwe wifasha gusara niko bajya bavuga sometimes hari byo wenda icyo gihe ndi hari ya iwacu na wari wabo hari byo tutabashaga kuganiraho neza ariko none turi kumwe urumva bitandukanye nuko nari gufata decision njyenyine cyangwa se we agafata decision wenyine nta kintu cyahindutse mu mibereho ya gihanzi nkurikije uwo ndiwe uko nabagaho donc ntago nigeze mpindura personnalité yanjye uko nari meze ibindanga ibingize uko nteye ni kwakundi ndacyameze kwakundi na Clement nawe ni kwakundi inshuti nizazindi blague nizazindi ibintu byose ni aleze yine nta kibazo kumenya hano mu rugo akaririmba ukunze muri iminsi nakahe kuva ku munsi w'ubukwe akaririmba munsi mu ndirimbo zo kwisi zose zo kwisi zose okay kuvuga ngo kuva umunsi ubukwe butahirwaho kugeza kuri uyu munsi wa none indirimbo ukunze hari indirimbo ya hari umugabo witwa Timi Dakolo wo muri Nigeria nkunze indirimbo ze cyane ariko by'umwihariko ebyiri muri zo yitwa Yaomi hanyuma niyitwa The Vow amaze kumenya yuko iyo zirimo agomba guceceka ariko akabanza akazumva bitabaye ibyo nyine nujya nkumbura hanyuma ihuriye na Clement niye iyo mpuriyeho na Clement arazikunda izo ngizo ariko kubera yuko nazikunze bikarenza yaramariye ni ukuvuga ngo nta ihari wenda muhuriraho ijyamo akavuga ati ntuyikuremo wenda yaba ari mu cyumba nawe yumviye hasi ukavuga ati ntukoreho Clement biragoye yuko urumva nyine ni umunyamuziki indirimbo nyinshi aba yumva ziruta hari izanjye wenda biragoye yuko yagira indirimbo imwe ambwira ngo sinkuremo afite style ye twagiye tuganira kenshi nawe utubwira uti ntabwo ari byo ntabwo ari byo ariko ubundi twigire mu rukundo nyarwo mbere y'uko wenda ushakana na Clement yigeze bibaho nko kubura ibitotsi wenda umukumbuye ya umuntu ukunda ushobora kubura ibitotsi ushobora kumutekereza ukabura ibitotsi ntabwo ntabwo nabeshya ndashaka umbwire hari igihe usanga abantu iyo bakundana umunsi utashira batavuganye by'umwihariko akenshi nijoro iyo bagiye kukifurizanya ijoro ryiza uraharyana ndagukunda dusubire muri icyo gihe wenda ubwo ntibikibaho ko muri abana ariko amasaha wakundaga wenda kuvuganiraho na Clement umva mwari mutari abana mugiye kuvugana bwa nyuma nijoro yari nka sangaye hari abagira saa tanu n'aya masosiyete y'itumanaho buriya hari amasaha amafaranga yagabanya kujya abantu bakundana baje kuvugana ibintu bijyanye n'abahanzi akenshi biba nijoro rero amasaha menshi n'ubundi twabaga turi kumwe ayo tutabaga turi kumwe nabaga nzi yuko ari mu kazi kandi biragoye kudisitabinga umuntu ngo
uri gukorana na kanaka ndaguhamagaye just kugira ngo tuvugane ntago biri fair kubera yuko mbanzi yuko nange ndi gukorana nawe uburyo aba yafokasinze ku bintu byanjye naba barahari umuntu uri gutuma nyine atabyitaho rero nta masaha afatika naba mbeshye mvuze ngo isaha yari yiniye gusa none wenda mutiriwe mu ako kazi katabayeho cyangwa se mutabonanye of course mugomba kuvugana bite waramutse bimeze bite gahunda sufite uyu munsi nizihe nange ubu ngubu ngiye mu rutunutu hanyuma twigire kuri Clem nk'umutware wawe uyamaze kuba umutware wawe ariko buriya buri muntu wese ufite umuntu akunda aba afite ukuntu ashobora kumugaragaza kumusobanuramo definition ye igisobanuro cy'uburyo yamuvuga igisobanuro cya Clema kuri wowe ikintu umukundira Clema ikintu cya mbere mukundira nuko ari inshuti yanjye cyane ni best friend wanjye ni mu nshuti zose nigeze ngira ni inshuti yanjye ya mbere niwe muntu nzi yuko nabitsibanga nkaba nizera yuko yari keeping ahantu ntazarimene ni umuntu wihangana arihangana cyane mu bintu bimwe n'ibindi binagoye iyo muvuze muti tugomba gufatanya tukagera kuri iki ngiki ni umuntu uzi kurwana ishyaka cyane so kandi nyine ni no mu Kristo ni no umuntu mwiza abantu akenshi iyo bafite abana bakagira amahirwe yo kubabona bakura birashimisha cyane cyane iyo babona bayeho neza akenshi niyo wenda igihe kije kurabizi ku isi atari yacu hari igihe umuntu agenda ariko akagenda yishimye avuga tuko biri kose hari icyo nsize ni ikihe kintu wumva bebizo cyangwa se kabebe mutoya nujya gusaza nibiramuka bibayeho uzagenda wishimye yaragezeho mu byifuzo byawe nifuza ko yaba umukobwa w'intangarugero cyane ni nuko nawe yazagira abamukomokaho kubera yuko ibyishimo mfite kuba mufite nawe ndabimwifuriza kuko ndishimye pe mu bintu binshimishije mu buzima kuri ubu ngubu no kuba mubona imbere yanjye ndapfukama nkashima Imana hari igihe umuntu wendi yatagihari imwe ariko wendi yari umubyeyi wawe cyangwa se undi muntu ukunda hari byinshi wifuza kuba wamubwira ariko cyangwa se nawe wifuza ko hari ibyo yakubwira umunsi wenda uzaba utakiriho ni iri jambo wamubwira namubwira yuko nari ko mukunda cyane oya ntago ngiye ngo mva gupfa ariko ntago natwe tubikwifuriza ariko igihe bizaba byabayeho ko niko tubizi kandi bibaho ni irihe jambo wamubwira agomba kuzirikana akamenya muri biriya haranditse hari ahantu handitse ngo sinzapfa ahubwo nzarama mfasha rero nzarama kabisa hanyuma biramutse bitabaye yose nzarama ndabizi iryo sezerano ariko ku isi turabagenzi biramutse bitabayeho ndagukunda cyane n'umutima wanjye wose uri kimwe mu bintu byanshimishije kugira mu buzima bwanjye